Muammar Gaddafi bamwishe kubera ko yicaga abaturage be? Oya, ntabwo ariyo mpamvu. They killed him because, listen to her, Impamvu bishe Muammar Gaddafi dore ni izi ngizi. Wari uzi ko that in Libya, muri Libiya buriya nta muntu n'umwe wararaga ku muhanda bagiraga, nta muhomeless wahabaga? Biriya no muri Amerika biba, usanga abantu barara ku muhanda, no mu bindi bihugu byose nta gihugu kibura abantu barara ku muhanda cyangwa batagira ahantu haba. Muri Libiya nta muntu n'umwe wabaga muri Libiya utagira inzu yo kubamo. Body in Libya called a Muri Libiya ni ukuvuga ngo buri muntu wese yabaga afite urugo, afite wenda uwo babana, wenda yarashatse ari umugabo wubatse ufite urugo, cyangwa se ukaba uba muri apartment ukunze kwita ngo ni mu maflat. Ikindi, wari uzi ko kwiga muri Libiya byari ubuntu? From Guhera mu kiburamwaka, harya bya bindi bita guhera muri crèche kuzamuka kugera hejuru, urangije amashuri yose ushaka kwiga, kwiga byabaga ari ubuntu muri Libiya. Ikindi kintu cyabaga muri Libiya ku butegetsi bwa Muammar Gaddafi, iyo umunyeshuri yifuzaga kujya kwiga, wenda avuze ati ndashaka kujya kwiga muri Amerika, to be educated leta niyo yamwishyuriraga ayo mashuri agiye kwiga muri Amerika cyangwa n'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose. Upfa kuba ushaka gukomeza kwiyungura ubumenyi ngo ujye kwiyigira, barakurekaga bakakwishyurira amashuri yawe aho wajya kwiga hose ku isi. Under five Uyu mugabo ari kutubwira ati njye nari ndi muri Libiya ubwo Kadafi yafunguraga ibitaro bya miliyoni 500 by'idolari yubakiye abaturage be. Theaters for Muri ibyo byumba muri ibyo bitaro bya miliyoni 500 z'idolari, I was there. ni ukuvuga ngo njye nari ndiyo nibonera ko muri ibyo bitaro hari harimo ahantu ho kubagira cyangwa se ibyumba byo kubagiramo abantu nyine, bwa buvuzi buri hejuru cyane bwo kubagiramo abantu bigera muri 18. Ikindi, umuturage wese wakeneraga kwivuza muri Libiya, kwivuza byabaga ari ubuntu muri Libiya. Bari bageze ku rwego rwo muri Libiya kuba batangira kwikorera imiti yabo, basigaye bagira imiti bikorera kandi ivura abantu, ikaba yanakoherezwa n'ahandi. Nta muturage n'umwe wigeze ukenera kwivuza wenda ngo bamubwire ngo uratanga make ngo cyangwa iki. Kwivuza byari ubuntu 100%, kandi bafite ubuvuzi buri hejuru, bafite abaganga b'inzobere. Noneho ubwo ndi kukubwira ku butegetsi bwa Muammar Gaddafi, indwara urwaye yaba ari ya ndwara bigusaba koherezwa hanze, ngo kujya bya bindi ndwara iba ikomeye cyane, bakavuga ati ibitaro byonyine byamuvura wenda biri mu gihugu gikomeye nka Amerika cyangwa biri mu igihugu icyo ari cyo cyose nyine. Icyo gihe ukuntu byagendaga, Libya nanone yahitaga ikwishyura, bakavuga ati mu gihugu cyacu dufite umurwayi ufite indwara itabasha kuvurirwa hano. Ni igihugu cyishyuraga iyo fagitire, ukajya kuvurirwa mu bitaro ibyo ari byo byose ku isi bipfa kuba byavura iyo ndwara. Nuko Muammar Gaddafi yakoraga. Muri make, ku bwa Gaddafi, ikintu cyose mu gihugu cyari kimeze nk'aho cyari cyarishyuwe ku muturage. Umuturage ibintu byinshi yibonera ku buntu. Ikindi, muri Libya buriya, kiriya gihugu cya Libya Gaddafi akikiyoboye, nta deni kiriya gihugu cyagiriraga amahanga habe na rimwe. Mu gihe tuzi ko na bya bihugu by'ibihangange bigira amadeni, Libya nta deni na rimwe yari ifitiye ikintu igihugu icyo ari cyo cyose. Ibintu byose byavaga mu mafaranga yabo gusa. Muammar Gaddafi ngo ibyo bintu yari yarakoreye igihugu cye, yari ari kugerageza kureba ko noneho ibyo bintu byaba kuri buri gihugu cyose kiri muri Afurika, kandi amahanga yarabibonaga, na bya bihugu byitwa ngo ni ibya hatari byarabibonaga. Muammar Gaddafi gahunda yari ikurikiye ni iyihe? Gutangira kureba ko noneho ibihugu hafi ya byose byo muri Afurika byagera ku rwego nk'urwo ariho. Ibaze rero nawe, ba bakoroni cyangwa se ba gashakabuhake, kubona ibihugu byose bibaye nka Libiya, imeze gutya, iri ku rwego runarenze, bo bari kubitekereza gute? Bari gukora iki? Ibaze nawe ukuntu bagombaga kwiyumva icyo gihe. Ngira ngo urabizi ko noneho n'abari Abafaransa n'ibiki byose bari bakiri muri biriya bihugu bitangiye kugenda bibirukana gake gake uyu munsi wa none. Icyo gihe bari baraka.